Akaba kuke mwakundiraga ngo Olivier Kwizera ngo gukinisha amaguru. Gukinisha abakinnyi. Dande Junior muramushinja iki? Nawe arabizi. Niyo mpamvu rero nanjye ko navuga ko umupira awufite ku kaguru k'imoso arawutanga aho ushaka, umupira awufite ku kaguru k'iburyo arawushyira aho ashaka. Ntabwo biri buze kumusaba ngo abanze ngo yihengeke, ngo ashyire ngo mu kaguru ateresha ngo ni indyo ngo cyangwa ngo ni hehe. Nibyo nagarukaga ho rero ku mugabo wita Dande Junior, mvuga uburyo uyu musore Ashobora kuba intwaro muri iyi Rayon Sport twabonaga umwaka uheruka n'iyi ngiyi, hari ahantu henshi bitandukaniye. Oya, ariko nayo irari irabizi Byari ko icangwa. bitandukanye 100% ahubwo. Yari Rayon. Oya, nujya kureba aho bitandukaniye, reba ngo ni bangahe babanzagamo mu y'ubushize bari kubanzamo muri iyi ngiyi y'uyu mwaka. Ni babiri. Si abakinnyi babiri? Ni babiri. Ganijuru Gusa. na Kabange. None se Abandi ubwo bose ubwo abandi bose tumenya ko uhereye ku rugero rwa mu izamu. 80% iyo kipe yarahindutse. Yego. Izindi mbaraga zishobora kuyifasha, yego nibyo, ni Hilal, nubwo mbona bitandukanye n'umwaka washize yarakwatakaga n'imbaraga ikakubuza guhumeka. Ejo bundi nabonyemo itandukaniro. Hano ubwo tutarava kuri Dande Junior, navuga ngo iyi match yaranyemeje. Ariko Ugiye kumupima kuri ekipe nziza sasa. Nditega ibimeze nk'ibyo yakoze n'ubundi kuri match ya Hilal. Ngewe Ariko nkanavuga ni noneho kuri match ya Tusker ngewe nahise mvivura. Noneho kuri Hilal Iyi ni nziza. urebana na bariya nziza. bataramu amashoti yapangurura, Aha niho ukava muri tubimenye match neza. ukoze clean sheet, kuko amaze gukora erega clean sheet eshatu. Wenda ntabwo bava ngo match ya Gor Mahia yayikiniye yose, ariko ubwo kuri clean sheet cyangwa ku mibare ye nayo iyo match turayishyiraho, dushyireho n'iyo kuri KVZ, Ku muhungu wa Ronaldo. twongereho n'iyo kuri Tusker yasigaye anamusumba ahubwo Taramu yaramusumbye. Uyu mugabo witwa Dande ndamutegerejemo arebana n'ibi byataka bya Hilal apangurura. Niho ntegereje kuza noneho rwose reka mbabwize ukuri, mva ko ngo nemera ntinze meze nka Thomas wo muri Bibiliya. Hano Dande Junior match nuyi kubita iminota 90 ukayirangiza, Hilal igitego igishatse mu izamu ikakibura, nzahita nyamanika. Kuri Dande Junior. Nzahava nze hano mpite ngira inama APR, nyibwire nti niba mudasubiye ku isoko Ikiriho ahubwo kuri Dande muzajya. Junior, njye nta mpaka Oya, iyi najya iyi match njye niyo najya ya n'umuntu nyuma. uwo ari we Iyi wese. niyo ya nyuma kabisa. Kuko save ya mbere yakoze kuri Gor Mahia, urabyibuka, ku ishoti rirerire bari bamuteye, urumva, aragenda akora save, umupira agira gute, awukuramo. Minota 45 bashyiramo Drissa Kouyaté atazongera no kugikandagiramo. Urumva bamushyiramo nawe arigaragaza, yakoze ibara ariko ahita ko Yanakoze yisova. n'ama save ariko. Ariko hari ahantu yakoze ibara ahita ko yideburiye. Cyane. Babyita kwika amafura. Kwisubiraho. Kwisubiraho, urumva. Ariko aka kanya kuri Dande Junior, tuvugisha ukuri, ahangaha impaka zaracitse. Peter, ndashaka kugaruka ku kintu nawe gikomeye cyane Rayon Sport yabuze umwaka ushize w'imikino itanaherukaga. Mu mbabare ngaruka ku mugabo wita Issa Jigwiba. Ubwo Dande Junior tumushyize ku ruhande. Tumushyize pembeni. Njye sindi buze kujya impaka n'uwo ari we wese kuri Dande Junior, kuko ngiyo nyemeje ndemera, ntabwo twemeye pe. Twaremeye. Aho so far. Aho bihagaze ubu. Aho bihagaze ubu ngubu. Ejo bishobora kwanga, ariko uko bimeze ubu ngubu bitanga icyizere mu bareyo. Uwo bita Issa Jigwiba, ntabwo naherukaga kubona Rayon Sport ifite nimero 10, nimero 10 umeze nka Issa Jigwiba. Ugenda. Impamvu ni iyi. Uri ahantu hose. Imikinire ya Issa, ni umugabo, ni umukinnyi benshi baba bati ngo none se ngo Muhire Keve ngo ibiki n'ibiki. Ntabwo nimero 10 akazi ke buri gihe ari ugutanga assist. Iki kintu abantu bakimeye, cyangwa gutsinda, ntabwo ariko kazi ke ka buri gihe. Oya, abantu barebe ngo Dani Olmo muri Barcelona yaba yatsinze Aha. ryari? Atsinda bingahe? Atanga assist zingahe? Ariko ni nimero 10 mwiza. Esipanye yarayibonye, yatangiye imushyira benshi. Byaragiye bimeze bite? Ntagereranwa, bro. De La Fuente yaravuze ati: Naba nkoze ibara. Naba mfite iki? Isa ni umukinnyi ku mwanya we ku 10 akina. Uburyo bwe bw'imikinire, abe gutanga umupira, abe kuwambura, ni umwe mu bakinnyi iyo Rayon Sport idafite umupira ukora cyane, sinzi icyo kintu abantu bajya bakibona pi. Rayon Sport na qualité ifite ubu ngubu, kandi inafashwamo n'uyu musore bita Issa Jigwiba, Rayon Sport ubu ni nziza mu gihe idafite umupira no kurusha ikindi gihe cyose ngiye nyizi. Ubu ngubu. Ubu ngubu tuvugana. Kandi muri football iri moderne, ubundi ikipe ikwiyereka cya gihe umupira bawubuze, bawushaka igihe kingana iki, bawumona mu gihe kingana iki. Mu bintu bikomeye cyane umutoza hari ingingo afite, aga qualité yinjijemo mu gihe badafite umupira, abakinnyi barahagarara gute, baba bameze gute mu gihe badafite umupira? Uyu mugabo Issa Jigwiba ni nkawe umuntu avuga utangiza kita gute ubwo ngubwo? Kujya kubohoza ko nabyo Operasiyo yo kuwushaka. Operasiyo yo gushaka umupira. Mu gihe mutawufite. We na Mudera Kubara nibo bantu batangiza operasiyo tuwushake. Uyu mugabo uretse muri operasiyo tuwushake, ni njye niko nyise, ubwo nyine mu gihe badafite umupira, iyo bari kuwushaka, uyu mugabo wita Issa Jigwiba, turetse kuba iyo batawufite, noneho iyo Rayon Sport ifite umupira, niwe ukinisha ekipe yose. Tubwizanye ukuri, Jingaley arakora utuntu tw'utudomodomo. Abataragurika. Sibyo? Mudela Kubari aba ari aho ngaho yihuta cyane ku buriya Mudela Kubari, iyo abantu batangiye no kwibona, ni umu box to box mwiza kurusha kuba Nimero 6 haguma. So Kumva bizagenda bite ko asabwa kuba kuri Noneho 6 atahava? Kuri Issa Jigwiba, ku kijyanye no kuba ari umukinnyi ushobora wandasaba umupira ikigenda wutanga iki gihe, Rayon Sport ntabwo yari ifite qualité nk'iya Jigwiba. Naguherezaga impamvu zitandukanye Rayon Sport yahuye na Al Hilal umwaka ushize w'imikino versus Rayon Sport y'uyu mwaka. Hari ikintu gishya nabonye kuri match. Rwanda.